Ibi bihe tugezemo biraruhije cyane, byerekana ko isi ishaje igeze ku iherezo, kandi abantu bayirimo baridamarariye mu gushaka ibinezeza bidatanga ubugingo. Shaka ukuri mwene data, bigishoboka, shaka inzira y'ubugingo ugihumeka. Shaka ukuri mwene data, bigishoboka, shaka inzira y'ubugingo ugihumeka. Abahanga muri isi baragenda biyongera, ariko ntawashobora kuruhura umutima. Bashaka igisubizo cy'ubuzima bwa none, mbese ko biteye ubwoba, mbese twahungira he? Shaka ukuri mwene data, igishoboka, shaka inzira y'ubugingo ugihumeka. Shaka ukuri mwene data, igishoboka, shaka inzira y'ubugingo ugihumeka. Hanga amaso umucunguzi, reka iby'isi biguhenda, cishe bugufi wihane, nibwo uzaba witeka. Ese agufata ukuboko akwereka inzira unyura, wibere mu munezero, nibwo uzaba witeka. Shaka ukuri mwene data, bigishoboka, shaka inzira y'ubugingo ugihumeka. Shaka ukuri mwene data, bigishoboka, shaka inzira y'ubugingo ugihumeka. Cyo ngwino ugihumeka, cyo ngwino ugihumeka, cyo ngwino. Amen. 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 Ndizera ko ubw'ubuhanga Imana igenda itwongerera, ntabwo turi kumwe n'abari mu Bubiligi gusa, ariko mbanje kubasuhuza kandi mbifuriza isabato nziza. Kuri uyu munsi rero Imana yashatse yuko tuganira ku mutwe w'amagambo uvuga ngo twitware neza no mu gihe umuyobozi wacu adahari. Yewe dusubiye inyuma gato mu myaka yashize y'ubuto bwacu, ndetse tukanamanuka tukagera mu gihe twigaga mu myaka ibanza y'amashuri bato rwose abanza muri primaire, turi ukuntu iyo umwarimu yasohokaga gatoya hari aho agiye cyangwa se akereweho gatoya, ukuntu ishuri twariteruraga, urusaku kunyuranuramo tumeze nk'imbeba zumvise ko urugo badahari. Ariko nyuma y'icyo gihe twarakuze tuba abantu bakuru bazi gushyira mu gaciro iby'ubwana, turabirenga dutangira gukora nk'abantu bazi icyo bakora. Iyo tunyarukiye rero mu byanditswe byera cyane nk'hariya turi bwibande mu rwandiko Paul yandikiye Abafilipi, igice cya mbere umurongo wa 27 kugeza uwa 30, aho hantu mwagume niho tuza kuganiraho cyane. Turabona uburyo intumwa Paul igihe yari mu nzu y'imbohe kure y'amatorero yari yarashyizeho, yarabandikiye abakomeza ngo badacika intege, ngo kandi bakomere mu nzira y'agakiza nubwo batari kumwe nabo kandi ari mu bihe bigoye. Agira ngo umufasha wanjye Riana adusomere hariya mu Bafilipi igice cya mbere iriya mirongo 27 kugeza kuri 30. Turasoma mu Bafilipi igice cya mbere umurongo wa 27 kugeza kuri 30. Umutwe w'icyigisho uravuga ngo Paul abihanangiriza ngo bagire ubumwe bwa kivandimwe. Icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo,
kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintaza nzumva ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe, muhuje umutima kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza, mudakangwa n'ababisha bo mu buryo bwose. Ubwo butwari bwo kudatinya kwanyu kuri bo ni ikimenyetso cyo kurimbuka kwabo, naho kuri mwe ni ikimenyetso cy'agakiza kanyu kava ku Mana. Kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. Mufite kurwana mwambonanaga, kandi ari nako mucyumvana na n'ubu. Amen. Nk'uko umutwe wavuga ngo turabihanangiriza ngo bagire ubumwe bwa kivandimwe, hari amagambo hariya yatsindagiye avuga ati ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza, kugira ngo ninza kubasura cyangwa se nintaza kubera ko yari ari mu bibazo bimuremereye ari mu nzu y'imbohe, nzumva ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe muhuje umutima. Ngo kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. Muri iri somo hari ingingo zigera kuri 3 z'ingenzi nashatse ko twaganiraho muri iki gitondo. Ingingo ya mbere ngo no mu makuba, mu mibabaro se, duhangayitse cyangwa se mu mibabaro duhangayikishijwe cyangwa se twite no gugurana. Apolo nk'umunyururu wari mu nzu y'imbohe washoboraga no kwicwa igihe icyo ari cyo cyose, aratubwira ati kugirira Imana umumaro cyangwa se gukorera Imana nibyo by'igiciro bindutira kubaho, nk'uko tubibona no mu byakozwe n'intumwa igice cya 20, imirongo ya 24, 25 ndetse na 28. Atariko sinita ku bugingo bwanjye ngo nibwire ko ari ubw'igiciro kuri jye, kuko nkwiriye kurangiza urugendo rwanjye n'umurimo nahawe n'Umwami Yesu wo guhamya ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Ngo none nzi yuko mutazongera kumbona, abo nanyuzeho mwese mbabwiriza iby'ubwami bw'Imana. Atariko mwirinde ubwanyu, murinde n'umukumbi wose Umwuka Wera yabashyiriyeho kuba abarinzi, kugira ngo muragire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso y'igiciro cyinshi. Aha twakwibaza ikibazo tuti, dore tugiye kumara amezi agera kuri 2 turi muri guma mu rugo tumeze nk'abafunze, uretse ko twe nta kiboko cyangwa se gutotezwa bituriho nk'uko byari ku ntumwa Paul. Ariko cyane uko bigaragara ibyaturanze, akenshi twagize guhangayika, tukirirwa duhanze amaso kuri za televiziyo ngo none bavuze iki, ngo bimeze bite, apfuye bangahe, ibimenyetso binyuranye by'iyo ndwara ya corona ni ibihe, guhamagara buri wese muganga we avuga ati muganga ko ndi kubona umuriro uri kuzamuka, mbese ko ndi gukorora. Muri make ibyo bihe twabibayemo mu muhangayiko gusa. Ariko noneho tugarutse inyuma tukareba izi mpuguro z'intumwa Paul, izi mpuguro no gukomezanya, harimo
harimo guhamagarana cyane cyane twibanda ku babo twari dusanzwe tuzi bafite amagara make, ababa bonyine, abasaza n'abakecuru, byaba byaraturanze kubwo gukomezanya no guhugurana. Iyo tugarutse hariya kuri uriya murongo wa 28 aho abavuga ngo mwirinde ubwanyu, murinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi kugira ngo muragire itorero ry'Imana iyo yaguze amaraso yayo y'igiciro cyinshi. Aha dusabwa kwirinda ubwacu no kurinda umukumbi we, ari ryo torero yadushyirize imbere kugira ngo tuba abarinzi. Ibyo nagira ngo nibutse yuko twese turi abarinzi ba bagenzi bacu. Ntabwo uwo murimo ugenewe abafite imirimo y'ubuyobozi mu itorero, ahubwo twibuka yuko buri muntu wese ari urugingo rwa mugenzi we, amufasha muri byose bishoboka, yamuhamagara ndetse ukanamuhumuriza, tukanahugurana mu buryo bunyuranye bw'ijambo ry'Imana. Aha kubw'ubushizi bw'amanga bwa Pawulo, abanyuranye natwe dutewe ubwoba n'iki cyorezo cya corona, ndetse tugahangayikishwa nuko ejo bizamera, ngo ejo nzamera nte. Pawulo baravuga ati hariya mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 21 umurongo wa 13 ati niki gitumye, ni ikibazo tubaza, murira mukameneka imitima yanyu. Ati ndetse uretse kuboherwa hano i Yerusalemu yabivugaga ari mu nzu y'imbohe, ati niteguye no gupfirayo kubw'izina ry'Umwami wacu Yesu. Aha tubona yuko n'urupfu rwiza rubaho iyo upfa upfire mu Mwami kandi uhamya n'ubushake bwe muri wowe. Pawulo yongera kuduha amagambo meza y'inkomezi tubona mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 4 umurongo wa 16 kugeza ku wa 18, atubwira ati nicyo gituma tudacogora, kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma azasaza, umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka mushya uko bukeye. Kuko kubabazwa kwanyu kw'igihayiwayi kw'akanya ka none kwiyongeranya kuturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye. Natwe tureba kubiboneka ahubwo tureba kubitaboneka, kuko ibiboneka ari by'igihe gitoya, naho ibitaboneka ari iby'iteka ryose. None ni kuki twaba tuzi umwami dukorera tukagira umuhangayiko ungana gutyo, kandi tuzi ko ibyo byose ari iby'akanya gatoya, aho kugira ngo dutumbire kure aho ibiboneka bitagaragara, kuko ariho gukirizwa kwacu kuri. Natwe rero turi gucogozwa ngo dukuke umutima n'intekerezo ndetse n'ibibazo duhura nabyo. Ibibazo bigereranywa n'agasabune, kuko ibikomeye n'ibiraza ngo turakiyuhagira, ariko nk'uko kwiyuhagira kugira ngo turusheho gucya, tugomba kwimbika mu ijambo ry'Imana rikadukomeza, turusheho gushikama, twitegura ndetse duteguza n'abandi uko umunsi w'Umwami ugenda urushaho kutwegera. Iyo yari yangingo ya mbere nari nababwiye, yavugaga ibyo no mu makuba no mu mibabaro duhangayitse twite mu guhugurana. Noneho ingingo ya kabiri nabonyemo aratubwira ngo turusheho kugira umurava mu byo dukora, cyane cyane iyo umuyobozi wacu adahari. Mw'ibi bihe umuntu aba yicaye nyine nta kintu ari gukora, cyangwa se
udashobora no kujya gusura umuntu. Nigeze hari ku isabato numva oya mu isabato yari maze iminsi nk'iyi ngahe yibaye, numva abadamu babiri baganiye, bari abadivantiste, bavugana bati mbese mwebwe iyi mu rugo muyibamo umuti. Ati mbese biriya byigisho binyura kuri iriya mirongo nkoranyambaga murabikurikira? Umati cyane, ndetse n'icyo cyifuzo cy'uko twajya tubikurikira turebana, nabo bari babihuriyeho. Ariko umwe aravuga ati ariko se wagacwa we, uriya madamu ni ibiremwa Imana yahaye kumenya gukurikira details zose ntaho bahuriye natwe abagabo, kuko ibintu bimwe ntacyo tubyitaho, ariko iyo ni impano nayo itari mbi. Ati buriya batwerekanye ko hari igihe kuri iriya saha batanze ya saa yine bitangira hari ukuntu uvumbuka mu buriri ucyambaye n'ibyo wararanye. Muzi ko abadamu bagomba kuba basa neza. Ati ubwo bakwerekanye ucyambaye ibintu wararanye abantu bagira ngo iki? Undi aramubwira ati njye rero nta cyahindutse, isabato nyubahiriza uko yakabaye. Ubwo kuri ya saha nabyukaga na mbere, nabyuka nkitegura ngakubitamo n'imyenda yanjye myiza y'isabato nk'ugiye mu isabato. Aho ibyo bintu byaranyubatse, namwe nagira ngo narishatse kubibasangiza kugira ngo uwo munsi w'umwami twahaye kugira ngo tujye tuwuruhuka ndetse tuwizihize tunezererwemo, we kutubera umunsi Satani akomeza kuduteramo ikinya cy'ibitotsi ngo n'aya masomo meza aducike. Tunyarukiye mu Bafilipi igice cya 2 umurongo wa 12 kugeza 13, nuko abo nkunda nk'uko iteka ryose mwajyaga mwumvira, uretse igihe mpari gusa, ahubwo cyane cyane ntahari, muba ariko musohoze agakiza kanyu mutinya muhinda imishyitsi, kuko Imana ariyo ibatera gukunda no gukora ibyo gushimira. Twaryuzuza dusoma na ririya ryo mu Efeso kugira ngo bibashe kumvikana neza. Abefeso 6 n'urupapuro rubanziriza hariya mu Bafilipi twari twavuze 6 imirongo ya 5 n'iya 8, aho tubwirwa ngo namwe mbata mujye mwumvira abashobuja bo ku mubiri nk'uko mwumvira Kristo, mubashye muhinda imishyitsi kandi mutaryarya mu mitima yanyu. Ntimubakabakorere bakibahagarikiye gusa ngo mumere nk'abanezeza abantu, ahubwo mumere nk'imbata za Kristo, mukora ibyo Imana ishaka mubikuye ku mutima. Ngo mubakorere mubyishimiye nk'abakorera umwami wacu, mutari nk'abakorera abantu. Umurongo wa 8, kuko muzi yuko umuntu wese iyo akoze ikintu cyiza azakiturwa n'umwami, naho yaba imbata cyangwa uw'umudendezo. Aha turasabwa kugira umurava ndetse n'umwete mu byo dukora, nk'uko twabonye umutwe wavugaga ngo kurushaho kugira umurava mu byo dukora. N'ubwo buhamya bw'uwo mudamu, uwo murava uracyahari. Ntabwo ibyo yabikoraga kugira ngo ataza kumubona hari ababona y'inzira yakerewe. Azi umwami akorera. Ubu gahunda igomba kuba yayindi. Tugasabwa kandi kudakorera ijisho, kuko urebera ibyacu ahiherereye atagira icyo ahishwa. Ariko umuntu we dushobora kumwereka ibyiza kandi binyuranye n'ibyo abona, inyuma akabona dukora ibintu byiza. Ariko rero
ureba yiherereye we ntacyo twamubeshya, iyo ntihitwa ibyo, kandi dushobora kubigeraho ari uko twamaze kugeramo ihitamo. Nk'abana b'abantu, ubwo ndavuga bari ku mirimo, dushobora kugira akarimi keza tuvugisha abakoresha bacu twitaka, dushaka igikundiro n'isumbwe ku batuyobora kandi turi abanebwe kabombo. Iyo bimeze bityo, kugira ngo umunsi umwe tutazavumburwa, hari ubwo Satani nawe twigisha amayeri, tugatangira kubeshyera ndetse no gushashariza bagenzi bacu ku batuyobora. Ariko icyo tugomba kwibuka ni uko iyo bigenze bityo bakanabirukana, ntabwo umushahara wacu wo kuba kabiri ngo dufate n'uwo muntu wagiye, ahubwo akenshi ndetse ni nako bimeze 100% bazana undi umusimbura. Noneho hakaba ari ubwo ari uzaza kumurika ayo makosa yose tugenda dukora, ndetse ukaba wakwanicura uvuga uti iyo nigumirana na wa undi ntacyo yarantwaye. Muri byose rero dusabwa kugira umurava no kubana n'abantu neza, amahoro, abo dukorana ndetse nabo tukababera impumuro nziza ibahereza gushaka ubwami bw'Imana, kugira ngo Yesu ukazerekanwa tuzabashe kumusanganira tumuzaniye n'iminyago twakuye mu maboko y'umwana Satani wifuzaga kurimbukana nawe. Iyi ngingo ya kabiri yo kurushaho kugira umurava n'umwete mu byo dukora, wenda naba nyicumbikiye aha. Noneho hari ingingo ya gatatu ireba buri wese mu rwego arimo, kuba inyangamugayo, bita nagenekereza nko mu Gifaransa ngo se comporter de manière digne. Iyi ngingo irakomeye cyane kuko ibi bidusaba kwiyanga, kuko gukora ibintu byiza bisaba ubwitange, ariko gukora ibintu bibi ntacyo bisaba. Icyo tugiye tugahitamo guhagarara mu kuri, kuko ibyanditswe byera tudakebakeba. Uko kubihagararamo ntabwo ari ukubivuga ngo tubitotoye gusa, bikagaragarira n'abo turi kumwe, nabo bakabona uburyohe bwo kuba ndetse n'umunyenga wo kuba mu byanditswe byera bituyoboye. Ibi ntibyishobokera umuntu utaratuza Yesu mu bugingo bwe ngo amurutishe iby'iyi si idushukisha. Iyi si iraryoshye, idukuruza gukunda ubutunzi, kugira inshuti zikomeye ndetse niyo zaba zitubaha Imana, kugira umuryango mwiza n'ibindi n'ibindi. Ariko guhitamo kumwakira mu bugingo bwe, amurema bundi bushya, akamuha kunyurwa, akamuha urukundo rutishakira indamu, akamuha andi maso areba kure y'ibyo twe tubona, kuko ijambo ry'Imana rivuga ko ndetse twanaribonye ko akenshi turi impumyi. Icyo gihe akamuha kumenya guhitamo igikwiye igihe duhuye n'ibitugoye byose byo mu buzima. Si ibyo gusa, aduha no kumenya kwirinda n'indi mico myiza n'ingeso nziza byarangaga Yesu Kristo igihe yari ari hano ku isi afite ishusho y'umuntu. Aya magambo yo kuba umunyangamugayo ntabwo ari ukuyafata minenerwe, kuko tumaze kubona mu mwanya mu byisho twigaga ko akenshi tugaragara nk'impumyi, nubwo tuzi gufata ibyanditswe byera tukabitondagura tukabifata mu mutwe, ariko
umuntu akaba yavuga ati bariya abantu, ndetse n'ijambo ry'Imana yavuga ngo munsengera ubusa kuko mudakurikiza ibyo nsaba. Ugasanga turaba intaza zabo twagombye kuzana kuri Yesu. Ugasanga ahubwo abantu baravuga bati aho kuba nkuriya ubeshya ko yamenye Imana birutwa no kwibera umupagani. Aha rero kwakira Yesu ntibigoye nk'uko bikunze kutugora iyo inshuti iduteguje ko izaza kudusura. Ibyo bisaba imyiteguro, tugasukura inzu, tugasukura aho tuba, ibitagamburirwa byaritse impande zose ukabihanagura, yewe ukanahaha. Abana mu ruguti muzabe mwambaye neza, tuzagira abashyitsi. Ati bazaba bari kumwe ndetse n'abana bazajya no mu byumba byanyu. Babana ndetse n'abantu bakuru bahaguruka uko bakaraye bakigendera, uburiri bakabuta batyo, mukamubwira muti ibintu byose biba biri ku murongo. Yesu we rero ntabwo ari umushyitsi usaba ibyo byose. Yesu we icyo gihe ahubwo we yemera kutwakira, kuko nk'uko nari mbivuze muri iyi minsi, navuga ko ari iminsi y'imperuka. Umuntu ashobora kunyura hafi y'iwawe akavuga ati nagira ngo nyuraho, kandi muhari uti ntabwo duhari, kubera ko wowe ibyo byose, iyo myiteguro navuze, wumva ituzuye utayikoze. Yesu rero arakubwira ati ndakwakira ukuri. Ni umuntu mwiza rwose Yesu, nta kuntu niwe twagombye kwishingikirizaho kuko bafite na byose. Ibyo ndetse nkagumya no kubishimangira mvuga nti ntabwo twagombye no kuzuyaza, kuko tubona inshuti zo muri iyi si kuko zitamara igihe. Iyo inyungu kuko ari akenshi usanga yashyizwe imbere itakiriho, na ya nshuti wifuzaga kuzakira mu buryo buhanitse, hari igihe noneho unayangira kuba yaza kubera ko udashaka no kuyikorera bya bindi we yikoreye. Aha Yesu we niwe utwakira nk'uko nabibabwiye, noneho ahubwo akaduhindura bundi bushya. Twigeze tuvuga ko umuntu ashobora kubasha kwiyambika irindi shusho akaba yanakundwa koko, yavugwa neza n'abamukoresha. Ibyo birashoboka kandi tujya tunabibona cyangwa se natwe tubyibonaho, kandi atabikwiriye, atuzuza inshingano ze nk'uko bikwiye. Aha hari ikibazo nibajije. Naravuze nti umuntu mubana ukuzi neza, ayo manyanga, iza akorobasi tuba twakoze bya tararara bya he na he, wowe wayamugiraho bigashoboka, cyangwa se nawe wagerageza kumubeshya, ashobora no kukwemerera ariko si kumubeshya, ariko nta nubwo bimara igihe. Mbese uwo muntu yagutangira ubuhamya ko twabonye ko turi abashumba, ndetse hari n'intama dushinzwe kuzana kuri Yesu. Uwo muntu rero ukuzi neza, sinzi ko wamubeshya bigafata. Ndetse twakongeraho ko uwo muntu aba akuzi umuzi n'umuhamuro. Ese yagutangira ubwo buhamya kuri inyangamugayo? Aha buri wese agerageje akibaza akavuga ati mbese nk'ubwo buryo bwo gusuzuma umunyangamugayo, kuko harimo, navuga ko ari ibice bibiri. Hari ubunyangamugayo
ndetse batazi abantu b'inyangamugayo batazi Imana, uretse ko Imana buri wese yamushyizemo umwuka wayo wo kumenya gukora icyiza, ariko hakaba hari abayihitiyemo kwishyira ku ruhande bakagengwa na kamere. Tubona abo bantu kubigaragara, tubona hari ibintu byinshi bakora byiza, ariko noneho kuri twe Imana yagiriye ubuntu bwo ikaduhishurira, ikaduha undi mucyo kugira ngo twakire Yesu mu bugingo bwacu, tukabyerekana ko ari nk'aho byatunganye, ariko mu by'ukuri mu buzima busanzwe ugasanga bidahamanya n'ibyo tubona. Hakabaho nk'igenzura, bakavuga bati tugiye gushyiraho igenzura, akantu kameze nka kankete noneho ariko itabeshya, kuko muri iki gihe abantu batinya amaso y'abantu. Umuntu iyo azi ikintu cy'ukuri ntashobora gushyira ukuboko hejuru avuga ati ibyo bintu ndabizi, reka mbivuge uko biri impamo. Twabisanze cyane muri iyi mico y'ahangaha y'abazungu, aho bahitamo kwandika kugira ngo batiteranya. Natwe ibyo byatwinjiyemo, tujya tubibona turi mu bintu by'inama ndanga, igihe tugiye kuvuga ku muntu cyangwa iki, murabizi abagiye babijyamo bati turandika. Ariko hari ibihugu njya mbona, wenda mbereye nko kugiye dushingira abasore bacu, hari ukuntu pasiteri abaza ati umuntu wumva ko abantu batashyingirwa ntashyira urutoki hejuru. Abantu barajujura bakavuga utuntu mu matamatama. Pastor arangiza avuze ati utabivugiye ahangaha aceceke burundu. Ariko hari imico imwe n'imwe, ndetse mu bihugu by'abaturanyi hafi hariya, umuntu ashyira ukuboko hejuru ati ntabwo nshaka ko bashyingirana kuko uwo mugabo afite abandi bagore n'ibiki byose, uwo mukobwa yarananiranye n'ibiki byose. Abantu bakagwa mu kantu, hari igihe bisibira. Ariko noneho kwirigenzura hanavugaga, ndashaka ko ryagaruka iwacu mu rugo, rikaba hagati y'abagize umuryango, umugore, umugabo n'abana. Bati papa na mama uko nibo bayobora urwo rugo, tugiye kubaha amanota, ndetse nabo biha amanota mu munyangamugayo. Ariko navuze nyine ko byaba ibice bibiri, hari abazi Imana, hari n'abatazi Imana. Ariko n'ubundi umusaruro mwiza gutanga, n'ubundi bose buri wese araza kureba ku kintu cyiza gikorwa, aza gutangaho amanota. Mbese njyewe mugabo, icyo gihe bavuze ngo babivuge bakoresheje intoki, kugira ngo ntaza kugira uwo nshinya cyangwa se ntaza kugira uwo nkupira ya amafaranga namuhaga cyangwa iki, amanota meza akayanyamaswa ngo bihehe igabanya inyama ikabaha umugabane munini y'intare. Bakamiti ni Bakame yagabanyije, yani bihehe yaragabanyije, isa ishaka kuvugisha ukuri, intare bikuye mu ijisho. Bakame bibonye, kuko bayishyiraho ubwenge bwinshi twagereranya n'amayeri yo muri iki gihe y'abantu dutuye isi. Iyo ifata umugabane munini iwuha inyamaswa y'inkazi, noneho intare azinditse Bakame rwose ubwo bwenge wabukuye he? Ni ririya jisho rya bihehe rinagana, uwe bira wabirengaho ugakora ubundi buryo. Noneho ubwo tukaba turanditse,
ubwo kandi ni ukuvuga ko amanota yatangwa bitabaye 100% n'ubundi icyo gisubizo turakuramo ntabwo kiraba ari cyo. Noneho aho buri wese akibaza ati iryo sesengura riramutse ribaye iwanjye mu muryango wanjye hagati y'umugore n'umugabo n'abana bahari nabona ngahe? Ubwo rero umubare nababwiye ushakishwa iryo jana igihe riri munsi hari ikibazo buri wese kimureba agomba gushakira igisubizo. Ni ukuvuga ko tugomba guhindura ingendo. Ibi tuvuga dutotora amagambo meza byose yo mu ijambo ry'Imana ko uryumva wese yumva ari meza aryoshye, ariko noneho ndetse tukanibaza tuti ese n'Imana itureba yo yaduha angahe? Twe kureba ibyo abantu batuvuga, kuko abantu bo n'umuntu arakubwira ati uriya mwanga ntacyo antwaye. Izo ni ingeso za kamere, ariko noneho kuba yowe n'umwuka b'inyangamugayo nyazo Yesu aba mu bugingo bwabo agaturana nabo akabereka ingeso nziza bakazigenderaho. Abo nibo twagombye kwigana kugira ngo iyo mibavu ihumura neza ibe mu ngo zacu, noneho tubashe no kubasha kwisangira n'abatuzengurutse. Mbere yuko ndangiza twanyarukiye hariya mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 10 imirongo ya 35 kugeza 39 yongera kutubwira neza ndetse igaca mu ncamake y'ibintu bimwe tumaze kubona by'uburyo tugomba kwiboneza ndetse no kuba inyangamugayo. Ngo nuko rero nimutubushize bw'ubwoba kwanyu kuko bufite ingororano ikomeye, kuko mukwiye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Aracyasigaye igihe kigufiya cyane kandi uzaza ntazatinda, ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Nyamara nasubira inyuma umutima wanjye uzamwishimira. Ariko twebwe ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakire ubugingo bwacu, tuzakize ubugingo bwacu. Ngo kuko dukwiriye kwihangana kugira ngo nitumara gukora iby'Imana ishaka, atari ibyo ngewe nshaka, atari ibyo niboneye bijyanye n'irari ryanjye, ngo tuzabone ibyasezeranijwe. Ibyo byasezeranijwe turabizi twese, ni ubugingo buhoraho. Ariko ikibabaje ni uko dukunze guhitamo iby'ubugingo bupfa by'akanya gatoya tukabirutisha ibyo by'ubugingo buhoraho. Ariko twebwe ntidufite gusubira inyuma. Imana idufashe kugira ngo muri uko kwiyemeza kwacu icyo cyemezo twafashe, ndetse dushobora no gufata uyu munsi ukavuga uti mu byo namenye kandi nemeye gutumira Yesu mu bugingo bwacu uwuhindura, agatura muri njye, akanyigisha, akandema bundi bushya, mpinduke mbuwe, noneho nzabashe kugera ku bwo bugingo buhoraho budapfa. Ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu. Mbese hari udashaka gukiza ubugingo bwe? Buri wese yifuriza ibyiza, ariko mw'ibyo byiza
twifurize ibyiza bizaramba, twifurize ndetse twifuriza n'ibyaremwe byose, kuko ntabwo ari abacu gusa batuzengurutse byo kwikunda by'imiryango. Ikiremwa muntu aho gihereye cyose, mu moko yose atuye iyi si, buri wese tumwifurize kuzakiza ubugingo bwe. Imana ibitubashishe kandi ikomeze kubitusobanurira, kandi natwe dushyireho umuhati wo kugira ngo twitange aya magambo meza tugenda twumva dusomerwa cyangwa twisomera ye kuzatubera imfabusa, kuko umuntu azacira urubanza bikurikije ibyo yamenye. Ese ko twabwiwe byinshi, ese ko twisomeye byinshi, aho murumva uburemere bw'ibihano tuzahabwa igihe tuzaba tutumviye. Uwiteka adufashe, Uwiteka aduhumure, Uwiteka akomeze ndetse no kuturindira mu maboko ye, kugira ngo no muri ibihe bikomeye by'akaga by'indwara ndetse byo guhangayika, dushyire umutima hamwe kandi turebe hejuru, kuko mu ijuru niho gutabaza kwacu kuri. Ibyo byose byisabira kandi bisabira nabo turi kumwe bose dufatanyije urugendo, ndetse n'abaziyongeraho, ndetse dusaba n'Imana kugira ngo ikomeze kuduha n'imbaraga zo guteguza n'abatuzengurutse, kugira ngo twese tuzaraganwe na Kristo ubugingo bushya. Ibyo byose bisabye kandi nizeye mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu arakoze. Amen. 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 Nzashima umwami wanjye nkiri mu isi, kuko mfite ibyaha nzamushimira. Yankoreye byinshi, yankijije umwanzi. Yesu nkiriho nzaguhimbaza. Igihe cyose nataye mu by'isi, ntabwo nari nzi iby'agakiza. None ubu ndaje nyakira mubyeyi, Yesu nkiriho nzibera uwawe. Iyi si yacu yangirije benshi, ariko njyewe niteye umugongo. Umpa imbaraga ngere kuri benshi, Yesu nkiriho mubwira abandi. Yesu umukiza wankoreye byinshi, kandi ni wowe nkesha ubuzima. Nzaguhimbaza, nzakurata iteka, kuko ari wowe gakiza kanjye. Yesu umukiza wankoreye byinshi, kandi ni wowe nkesha ubuzima. Nzaguhimbaza, nzakurata iteka, kuko ari wowe gakiza kanjye. Amen. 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 Dusenge. Mana nziza, muremyi wacu kandi udukunda, maze umwanya turi mu byanditswe byera tuganira nawe, umaze kumva buryo ki witeguye kutwakira uko turi, ariko ukubaguza kwacu kose
akenshi kamere akaba ariyo idutsikamira tugakora ibyo twishakiye. Turagushimiye ko utadutererana ahubwo ukomeza kutuba bugufi kubera urukundo rwawe, ndetse udusaba unaduhugura kugira ngo ibyiza tugenda tumenya mu byanditswe byera bibashe kuduhindura, ndetse biduhindurane n'abo tubana nabo kugira ngo twese tuzaraganwe ubugingo bwawe. Hari byinshi bituremerera, hari byinshi bitunesha, hari ubukene, hari kwifuza kubi, hari indwara, ndetse by'umwihariko muri iyi minsi igihe dutinya ndetse duhangayikishijwe n'iki cyorezo cya coronavirus kigenda kidutwara abantu benshi mu buryo bwihuse, ariko ushimwe ko tugihumeka kandi ukaba ukomeza kuduteramo ibyiringiro by'uko igihe tuzaba twiboneje urupfu tutagomba no kurutinya kuko rufatwa nk'umunsi, ariko mwami ibyo bisaba yuko baduha imbaraga yo kubasha kwitegura kugira ngo igihe buri wese azasinzira azakangukira ubugingo buhoraho. Twongeye kubereka abafite imbunda n'imitima ku mitima yabo kubera ibyabagwiriye babuze ababo, ndetse n'abafite abarembejwe hirya no hino, ndetse n'abarwaye indwara zisanzwe ariko zigatuma bagira umunezero mu mibiri yabo kandi ari insengero y'umwuka wera, kugira ngo ukuboko kwawe gukize mwami nako kubakoreho ubakirize amagara, ariko birenzeho twese udukirize ubugingo. Kuko uyu munsi wawe wera urushaho kutududubirizaho imigisha ituruka kuri wowe, basabye n'inkinga kugira ngo marayika utanga imigisha kuri uyu munsi wawe wera umunezero anyure ku ngo zacu twese, ari abahuye kuri uyu mubare abatabishoboye, abantu bose bumva berekeje agakiza kabo hejuru mu ijuru, aho urupfu ndetse no kurwara ndetse n'ubukene biteguye kubitsayo ubutunzi bwabo, kugira ngo kuri uyu munsi wawe uhumure n'umunezero mwami ubumve ubagire neza, kandi iyo migisha twese uyitududubirizeho. Ni gutandukana rero turakwinze kugira ngo urinde buri wese aho ari, uturinde kwiheba, uturinde kwihimbaza, uturinde kumva ko hari uwaduhangara igihe turi mu maboko yawe, ahubwo tubere ubwugamo kandi tubyemere, kuko igihe tuzaba twashidikanyije, igihe tuzaba twakuvuyeho, intare satani azaduca urwaho aduconshomere maze tuzabure ubugingo buhoraho. Turakwinjira kugira ngo tugume mu ihema ryawe, kandi ineza yawe n'urukundo utanga bikomeze kubana n'abakunzi b'umusaraba. Uko niko gusaba kwacu twigira kandi guhendahenda mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu watubambiwe. Amen. Amen. Amen.